Saa moya z'igitondo ngo abaturage batuye mu mudugudu w'Isangano mu kagari ka Gatenga mu murenge wa Gatenga bazindutse bajya mu kazi nk'ibisanzwe, ariko ubwo bacaga kuri ruhurura iherereye muri uyu mudugudu ngo baje kubona uruhinja rwatawe muri iyi ruhurura. Ariko ababyeyi baturiye ruhurura bavuga ko ibyari byo byose uyu mukobwa yakuyemo inda akaza yitwikiriye ijoro akazana indobo, ibi byose byari birimo akaza agahita bijugunya muri ruhurura, nk'uko bimwe mu bikoresho yakoresheje twabisanze muri iyi ruhurura igihe twahageraga. Aba baturage umva uko babitangaza. Ahageze nsanga hari abantu bashungereye, tubona hari akana kajyamye muri ruhurura, mu bigaragara ni nk'umuntu nyine ari wakuyemo inda, ariko gusa ntabwo twamenye ngo ni inde, natwe twabibonaga gutyo gusa. Ngereranyije urebye nk'iyanda yari nko mu mezi atanu, ariko gusa nk'umuntu wabikoze ni nk'umuntu utagira ubumuntu. Ntabwo twabashije kumenya nyine uko byagenze, gusa nyine twaje dusanga uwo mwana ari muri ruhurura. Ntabwo twabashije kumenya neza amakuru, keka buriya ubuyobozi nibwo bwahageze, abayobozi bo bahageze, urabona ko hari abantu benshi batandukanye, ariko mu bigaragara uwabikoze arafatwa. Rero twavuga ngo ibi bintu tugomba kubyamagana, ntabwo ari byo. Nta nubwo bidushimishije. Oya, ngiye muri uyu mudugudu, nari mese ngiye mu kazi, nzarasanga abakuze b'umugozi, kuvuga ngo reka mbanze ndebe. Ariko ndangije ntabwo kugenda binyemereye, mese nshi nyuma kugira ngo ndebe. Oya, ntabwo ari byiza, bakagombye kubanza kubitekerezaho mbere yo gusama iyo nda. Aho kugira ngo bavutse, uyu nguyu babishe, yakagombye kuba kuzavamo umuyobozi mwiza. Iriya ruhurura ni ndende, iriya ruhurura ni ndende cyane, uko nayibonye nubwo ari kuvuga ngo iriya ndobo niyo yazamukiyeho, ntabwo ariko biri. Ahubwo ntekereza, njyewe uko mbitekereza, ntekereza yuko baba babikoreye ahandi bakaza, ni nko kumushyingura bakamushyinguramo hariya. Kuko yenda ntekereza ko yenda babonye yuko ari ruhurura, buriya bari bazi ko ibimenyetso bitari bugaragare. Ariko ku bw'Imana biragaragaye, umwana agiye kugira gute, agiye gushyingurwa neza. Umwana nk'uriya bakamuta muri ruhurura, aho kugira ngo bamute muri ruhurura, ahubwo bamubyara batuzanira tukamurera. Atubwiye ngo hari umwana bataye muri ruhurura ngo kwa Rugabira. Noneho tujya aho bavomera, Rugabira hari ahantu abumbira, ruguru hariya turamanuka dusanga ntabwo ari, turamanuka dusanga ni hano. Ntabwo yazamuka, buriya babiza nyine bajugunyara muri ruhurura. Bakomeza bifuza ko uyu mugizi wa nabi yashakishwa akaba yahanwa by'intangarugero. Rero ubu ngubu badutse igisura mbi, kandi ntabwo ari byiza. Twavuga ngo uyu muntu waramutse bamufashe bagomba kumuhana bihanukire, kuko ntabwo ari byiza bari kudusiga isura mbi nk'abamama cyangwa abakobwa, nk'umuntu wese w'ejo hazaza. Bashe no kumuhana iyo ntangarugero. Mugabo Christian, umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Gatenga, ku murongo wa telefone yatubwiye ko inzego z'umutekano, polisi ndetse na ribu zahise ziza zigakora iperereza, uru ruhinja rwari ruri muri iyi ruhurura bakarukuramo bagahita barujyana ahabugenewe. Ariko kugeza ubwo BTN TV yateguraga iyi nkuru, uyu mugizi wa nabi yari ataratabwa muri yombi ngo akiri gushakishwa. Inzego zibishinzwe zageze, polisi na ribu bakora investigation aramenyekana. Uko byagaragaraga ku maso, aba babyeyi bari bafite uburakari bwinshi, ndetse banavuga ko ibyo uyu mugizi wa nabi yakoze ngo bitari bikwiye, uburyo ki ngo uyu mwana yagaragaraga ngo yaragize nk'amezi arindwi, ngo bityo uyu mugizi wa nabi inzego bireba zagakwiye gukora iyo bwabaga, bakaba bamushakisha bakaba bamuta muri yombi. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu murenge wa Gatenga ho mu mujyi wa Kigali. Mutaye twari korote yankuye mu ishuri wariga aranyandagaza.
Uyu ni umubyeyi witwa Ingabire Karine utuye mu murenge wa Kinyinya akagari ka Kagugu umudugudu wa Muhororo avuga ko yaje gukurwa mu ishuri n'umuhungu witwa Ishimwe Jean Claude ariko akaza kumutera inda agize imyaka y'amavuko 16 mu gihe amaze kubyara umwana w'umwaka umwe uyu muhungu ngagahita yongera akamutera indi nda ngo yageza mu mezi agera muri 7 umusore ngagahita muta kuva icyo gihe ibibazo bitangira kuvuka ngo hakaba hashize imyaka igera mu 8 uyu mudamu atarongera guca umugabo w'iryera ku buryo ngo nabana kugira ngo bajye kuba bakwivuza ngo ari ingora bahizi ngo amashuri yo bayumva nk'umugani umva uko asobanura ibibazo yaje guhura nabyo uwe n'ikibazo cy'uko umugabo twabyaranye yaranguye mu ishuri niga mu mwaka wa 4 primaire tubyaranye umwana wa mbere ufite imyaka 16 turabana ansiga mfite inda yo mfite umwana w'umwaka n'inda ya mezi 7 ubwo ngubwo nagiye kumureba ku mudugudu w'iwabo ku kagari k'iwabo ngiye kumurebayo ngo aze nyine ambwire impamvu yagiye umugabo yanga kuza yanze kuza mbibwiye executive wabo akazajya nyine ancisha ku ruhande ubwo ngubwo executive anyandikira convocation ya mbere niya kabiri kugeza ku ya gatatu ndangije ndamubwira ni se nimba waramuhamagaje kuki nyine akaba yaranze kwita abana bundi bushobozi mwakoresha kugira ngo mube mwamufata nimba yarananiranye nibwo nanjye rero nagiye mu zindi nzego bameze izo mpapuro z'urukiko nzimushikirije arazinyaka aravuga ngo nzajye kumurega aho nshaka ngo nta kintu bazamutwara ngiye kureba uwakira ibibazo by'abaturage ku murenge nawe ntiyagira icyo abikoraho baje kuzamamagara bigeze abo mu rukiko barambwira ko ngo nzane nimero z'indangamuntu nzane nimero z'indangamuntu ngo banyemurire ibibazo mbaje ku rukiko barambwira ngo naga aribo bamamagaye nyuma yo kunera inda nta kintu na kimwe yigeze amfasha narabimubwiye ndabimuganizaho nyine arabyanganga kugira ikintu yabikoraho mutaye twari korote yankuye mu ishuri wariga aranyandaga ubwo yegeraga aka kagari ka Kansirege katuyemo uyu Ishimwe Jean Claude fasha gukemura ibibazo ngo akigera kuri aka kagari umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ngo yahise amwaka urupapuro yari kuzaburaniraho ngo ibi bipapuro byose ahita bibika kugeza ubu ngubu uyu mubyeyi ngo yabiburiye irengero ari kwibaza uburyo ki azajya kuburana muri uku kwezi kwa kabiri nta bipapuro afite bimwemerera kuba yaburana ngo bikamuyobera ibyo asaba ko ubuyobozi bwisumbuye bwa fasha ngo ibizima poroze zibitse mu kagari ka Kansirege bakaba bazimuha kugira ngo abashe kuba yaburana ndetse bakaba banasaba uyu mugabo we Ishimwe Jean Claude kuba yaza akaba yakwita ku bana ndifuza ko bana bara kw'ikibazo cyanje executive nsa nkaho ndatari kuburana n'umugabo nsa nkaho ndi kuburana na executive ndifuza rero ko baza bakana bara abana ntago biga nta bushobozi mfite banza yuko yamenya abana bakabereka naho yabashyira akabishyira n'amashuri na mituweli ku murongo wa telefone uyu Ishimwe Jean Claude uvugwa ko yataye uyu mubyeyi we abihakana muri ubu buryo ndetse akanahakana ko atigeze abana n'uyu mudamu aho nabaga nabanaga njyewe nawe na mama we na musaza mu nzu imwe nawe ubyumve niba kubana n'umuntu ubana na nyina na musaza we niba ari na bishwe bose uva hari niba bishwe niba na ki umuroma mubana cyangwa uba warajye kubasura bisanzwe arabisha cyane arabisha cyane impamvu nye nkubwiye gutyo nkubwiye ayo ayo makuru ngo hayo iyo ngayo mama nayo ngayo aragufasha mu bindi bikurikiraho nyine BTN TV yagerageje guhamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kansirege tumuhamagaye dusanga nomero ye ntayiriho tugerageza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gikondo ngo agira ngo bamufashe nabo nibagira icyo bamufasha nabwo nibyadukundira gusa ubwo inzego bireba zizagira icyo zidutangariza iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ata
Kuri ubu uyu mubyeyi mu gahinda kenshi avuga ko imibereho ye ibayeho nabi ngo cyane ko yanazunguzaga inyanya ariko kubera ikibazo cy'ubushobozi buke ngo yaje kubireka ngo n'inzu y'ibihumbi 10 abamo kugeza izisaha atakibasha kuyiyishyurira ariho asaba inzego bwite za leta kuba zamufasha zikaba zakwinjira muri iki kibazo kugira ngo we n'abana be babe bava muri ibi bibazo barimo. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.